hariho uru ruhande, hariho ruriya ruhande, you know. Wowe wari ku ruhe ruhande uwo munsi? Ngewe reka nkubwire, nari ndi ku ruhande rwanjye kuko nta ruhande nari mbogamiyeho. Nari ndi kuvuga ati aya mahirwe Imana impaye, nanjye umufana ngomba gukorogoshora indiba z'umutima we, kandi byarabaye kubera Imana. Ariko abahungu ngewe ku giti cyanjye rega ndabakunda bose. Yego I respect Ben kubera ko yatekereje kuvuga ati murumuna wanjye ubuzima aciyemo ndabuzi, ari muri comeback nziza, n'umwana uri talented, aya mahirwe arayadeservinga kuzaza agataramira abantu. Ndamushimira. Ben n'umwana mwiza buriya mani, abantu ntabwo babizi. Ariko Ben he's a good guy. Ariko nyine bose bakoze ibintu byiza cyane bro, ndabashimira pe, baduhaye show. Ben respectful yateguye igitaramo. Bruce Melody much respect ya performance neza. N'abantu bose bakwiye. Iyo Ben ategura igitaramo ntabwo twari kubona biriya byishimo. Iyo like buri muntu yakoze icyo yagombaga gukora kandi batahirije umugozi umwe n'ibintu byiza. Ariko uruhande nge nari ndiho n'uruhande rwanjye nka Gisa. Hari comment yakomeza iza muri live, umuntu avuga ngo wigeze gucuruzaho kamambiri, nibyo? Oya, ntabwo nigeze ncuruza ikintu na kimwe. Ntabwo wigeze gucuruzaho kamambiri? Ntabwo nigeze mva umucuruzi pe. Nacuruje imiziki kugeza n'uyu munsi, cyakora ndumva ndashimira Imana. Ariko ubundi kutababwira ngo bampe indabyo, uzi umuntu uca mu ishyamba ry'amahwa agahagarara yemye akaba agihari. Banyarwandakazi, tubanze dufateho akanya gatoya dutange indabyo kuri Gisa. Muzikishemo indabo, mucishe indabo ahangaha, mushyiremo indabo za Gisa, mumwohereze indabo za Gisa. Mushyiremo indabo zibone zirimo zirazamuka aho ngaho. Ariko durabizi kuri mu bantu nkunda cyane buriya. Ngewe ndashaka ko buri kintu cyose uzajya uvuga ushiremo Gisa kubera Imana, twongere abantu bumva umuziki mwiza kubera Imana. Urabizi nawe mukuru wanjye rega mfite muri ibi bintu. Ni ukuri kw'Imana ndabizi. Ntabwo ngewe ku giti cyanjye Gisa, igishoboka cyose nzagikora. Igishoboka cyose nzagikora. Gisa bashobora kuba bamuhamagaye. Gisa bashobora kuba baguhamagaye, banzuve kuri igire mumukishirizemo indabo, mumuhindabo ze. Dumba wakitswe hariya hirya, cyaze mu bantu Imana yahinduye na Dumba arimo. Gisa sagiye he? Gisa agiye he? Mukomeze mucishemo indabo, mukomeze.